tubera ko ikipe y'igihugu y'u rwanda yabonye insinzi mwabera: ntabwo ari utwabera tuba twitwara neza harya ni resito mwakinaga yego imeze ite mu bijyanye n'imikaka n'imisaya ya futuboro byari imaze iminsi imaze kwizera ikipe y'igihugu ya supayigodizi yitwa nigeria inka makipe aremereye cyane itsinze ibitego biri kuri kimwe twajya gukina ikipe ifite amanota atari make ko ni ikipe yarihagaze neza resito niyo yari yatsinze supayigozi yego yari yatsinze imiteguro kuri kimwe niyo yacinze ibiteguro kuri kimwe n'ikipe y'igihugu ya bene ni ikipe ikina agapira keza ni ikipe irimo iragenda izamura urwego rwayo ariko tolsoni n'abasore be bafasha abanyarwanda kurara neza wariya uriya mutoza w'amavubi ni mushya yego byaba bivuze ko hari icyo ari kuzanamo cyangwa n'ibya bindi nkenerwa akaboko ke karagaragara ikindi twanashimira iwawe undi mwito tombira agase muvuga ngo arahenze ibyo niba bivuze ntabwo ari twebwe yego ntabwo ahenze baraporo y'umusaruro arimo aratanga apana na paul na bandi bigeze gutoza ibyo byoramahabwa apana na paul na bandi bigeze gutoza aho yemeye ameze neza arahenze cyangwa ntabwo ahenze umutoza w'amavubahembwe miliyoni makumyabiri n'eshanu nibyo ntabwo zigera ariko ziri hafi aho makumyabiri n'ebyiri uyunguyu yahembwa makumyabiri n'ebyiri ntabwo ari menshi ayo ngayo na yo ni ayo apeli gutozwa n'umutoza aha pe gutozwa n'umutozi witwa adil eladi muhammedi wawundi watukanaga uhembwega hafi mu mirongo itatu wawundi watukanaga ariko uw'umwarabu n'ibyo hari uburyo yajyaga asagarira abantu mu buryo bumwe ndetse n'ubundi cyangwa asagariraga abamusagaririye birashoboka bamutse ari ibyo niba mushaka umugira umwe nawe selifu de hari ukuntu yari asanzwe iyo ufitemo akarakita k'amahane menshi rimwe rimwe kubana abandi bikamugora reka nigiye muri siporo reka twigire amakuru rero ya siporo arimo aravugwa ku munsi w'ejo

ikipe y'igihugu rwanda yitworaga neza ku mugoroba warawashize umukino mbere yo kutangira umutoza torsen yarakoze impinduka z'abagira kuri batatu bishikye ku mukino ubanza barik n'ikipe y'igihugu y'abavandimwe ya benin uko yari yashyizemo mugisha boneri bakunda kwita kasemiro ndambutse mvuze ku bwanjye konomukinnya wabaye omu de mach washize ntabwo naba mbeshye

aakomeza guhumisha ikipe yigihugu y'u rwanda mavui mu mukino muri rusange maze kwizera george kwizerakgkomye cya kkipe yigihugu y'u rwanda ku kmupira wafashwe cyane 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 barafinda ari rukanga atanga nziza ashaka kubita bizimana bizimana gushaka abona ku fitina fitina kindi yakoze muri kagendera hasi ubita george yakwizera aknacbzmana umupira

Okay.

yerekana umutoza wayo mushasha nkuko twatege kuoa kumanonayambagaza ekipe ya apr Football Club bavuga ati isaha niyo idushye gutinza gahunda ikiniki maze twaza kumenya umutoza ekipe ya apr football Club ugomba kuza kuba rwose hari arimo arakora kazi karemere cyane urako biraza kuza kuba abitoroshye abena gato kuri ekipe ya aper Football Club Dalikonovic ni uri murahabwa amahirwe yo kuza guhabwa ekipe ya aper fooba clebe iratangira imyitozo uyu munsi azakora n'umuita tserihita imana niwe bazakora bazakoranank'umutoza wungirije muri ekipe ya aper fobal crebe apr mragenda isingisha bbagiye batandukanye ubona ko baagenda bakora akazi keza cyane

kuwa gatandatu jubu yego ngiye ko nari niteguye ibya cumi na gatanu z'ukwa karindwi yego uyu ni ejo bundi apana ntago ari iz'icyo gihe cumi na gatanu z'ukwa karindwi bavugaga ko tuzataha hari umukino tuzataha sitade hari umukino wa peri na na riyosiporo mashi izaba iremereye mashi izaba imeze neza nonono ngiye nkavuga ingomba kuzajya uwo munsi nkashaka ikipe mfana uzaba umeze neza uzaba uri inyuma y'ikipe urabona ikipe ikina neza niyo yishakira abafana uzahemera icyo gihe ubwo reka nsoze ku mugabane w'uburayi hari amakuru menshi arimo aragenda avugwa ariko erikteni hake arazaguha n'ikipe yitwa manchester united erikteni hake arazaguha n'ikipe yitwa manchester united byamaze gufatwa umwanzuro ntuzazezeze ko umutoza w'ikipe ya manchester united muri rusange mu gihe lakosheni uramwuzu cyane yakeneye amakipe agiye atandukanye nka arsenal amaze kuba directeurportifu y'ikipe ya ruriba mu gihugu cy'ubufaransa kugera mu mirenge mu karere 利益利益。Easy, easy, easy.